Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje mu izina rya Yesu hanyuma n'abazumva ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu reka dusenge Imana mbere yo kumva ijambo ry'Imana urakoze mwami Yesu ubwo mwanya mwiza uduhaye wo kumva ijambo ryawe turagushimiye ngwino ubane natwe duhe ibihe byiza byo gusobanukirwa n'ijambo ryawe kandi igihe ugiye kurivuga mwami b'igikoresho gusa wowe mwami Yesu ukora imirimo kuko ijambo ni iryawe risobanure kandi rigere ku ntego yaryo mu izina rya Yesu amen tugiye kureba ijambo ry'Imana tubona hano mu Befeso Abefeso igice cya gatanu umurongo wa cumi ni umurongo umwe gusa tugiye gusoma mugufi ijambo riravuga ngo mushakashake uko mwamenya ibyo umwami ashima subiremo mushakashake uko mwamenya ibyo umwami ashima niyo jambo tugiye kuganiraho muri uyu mwanya ni ijambo rigufi ariko rikomeye cyane harimo ubutunzi bwinshi cyane harimo ibanga rikomeye cyane kuko nubwo ari rigufiya harimo inshinga eshatu burya inshinga zidufasha kumenya meaning cyangwa se kumenya ubusobanuro bw'ikintu kiba kiri mu kuvugwa hano harimo ngo mushakashake hakaba namo n'ijambo indi nshinga ivuga ngo mwamenya hakaba n'indi nshinga ivuga ngo ashima mushakashake uko mwamenya ibyo umwami ashima gushakashaka urumva harimo hari ugushaka hakaba no gushakashaka iyo uvuze gushaka akenshi ushaka rimwe ukabona ikintu ariko gushakashaka iyo harimo gushakashaka biba byarenze gushaka ni ukuvuga ngo ni ugushaka ukongera ugashaka ukongera ugashaka ukongera ugashaka ukongera ugashaka kugeza ubonye icyo ushaka gushakashaka harimo meaning ikomeye cyane ni umwitozo ni pratique ni uburyo mbese ni uburyo buhoraho bwo gushaka gushaka kenshi gushaka gushyiramo imbaraga nyinshi gushaka uburyo bwose ukoresha kugira ngo ubone ikintu gushakashaka ngo mushakashake uko mwamenya ibyo umwami ashima intego iri ahangaha ni ibyo umwami ashima ibyo umwami ashima ni ibiki ibi umwami ashima rero biradusaba gushakashaka kugira ngo tubimenye hari igihe abategura ijambo ry'Imana cyangwa se abigisha mbigura ko ngiye kuvuga ngo mushobora gusanga ari byo hari iyo ushaka ijambo ry'Imana ukavuga ngo ngiye kwigisha ijambo ry'Imana none reka nsome ahantu hamwe hanyuma ngende mbwira abantu ibyo nsomye ukasoma ariko wajya kumva ukumva si we ugomba kuvuga ubwo ngubwo Imana ibwira ngo ushakashake aho ngaho wari usomye mbere naho ni heza ariko ya Imana irashaka ko ishaka kukwereka ahandi hantu uri buvugeho ubwo urumva ugasoma n'ahandi yenda naho ukumva naho ukumva nabyo ntabwo uri bumanya n'umwuka ko ari aho ngaho ugomba kwigisha ugashakashaka kugeza igihe uza gusoma ahantu ukavuga uti ahangaha niho Imana ishaka ko niyigisha uyu munsi gushakashaka rero ni ugushyira umwete mu gushaka ikintu ukeneye gushakashaka akenshi imana ntabwo ari cheap imana ni imana irakomeye cyane imana iri hejuru cyane imana ni inyacyubahiro ni imana ikomeye n'uwiteka ntabwo ntapfa kumubona uko yiboneye nk'utoragura ikintu gutya hari igihe
kuko no witeka yavuga ngo ijambo yavuga ngo ni munshakana umwete muzambona ni munshakana umwete nimukomeza kunshaka nimukomeza gushakisha nimushyiraho umwete wo gushaka imana muzabona imana nta muntu ushakashaka imana ngo bure kwibona nta muntu ushakana imana umwete ngo bure kwibona ikigaragara cyabyo no kuvuga ngo nta muntu uzashaka imana yiruka ngo gusa gutya ngo uyibone imana irahenze bishaka ngo ushakashake ushakane umwete ushyireho umwete ushyiremo imbaraga ushyiremo ubushake hanyuma imana ugomba kwibona iyo ukoze muri ubwo buryo bwo kwishakana umwete no gushakisha ushakashaka mbese ugira ngo ukabona imana imana yacu ishaka twishakashake hano rero ngo nimushakashake uko mwamenya iby'imana iby'umwami ashima iby'umwami ashima rero ntabwo wabigeraho utabizi niyo mpamvu yo kubimenya bisaba gushakashaka kugeza umenye nigeze kubwira abantu igihe kimwe ko imana yacu iri mu ijuru nubwo ibera hose cyangwa ariko mu byukuri ifite igicaro mu ijuru twebwe turi hano mu isi reka nkoresha uburyo dukoresha hano mu isi bwumvikana yo muri iki gihe dufite iterambere rya tekinoloji ubu ngubu ufata telefone gutyo ugatelefona umuntu nawe akumva birasonye telefone igasona akitaba nawe ukamuvugisha nawe akagusubiza ni ukuvuga ngo wa muntu wa telefonye nawe agusubirisha telefone nyine imugezeho nawe bikaza kuri wowe mukavugana mu buryo bw'umwuka burya ntabwo bitandukanye n'ibyo ngibyo natwe burya iyo uzamuye isengesho rigera ku mana yagera ku mana nayo igasubirisha ijambo ryayo akenshi ikoresha bibiliya nyine ijambo ryayo ni ukuvuga ngo gutelefona kwacu rero ku mana ni isengesho rizamuka iyo rigezeho imana yisubirisha imana ntabwo isenga imana yisubirisha ijambo ryayo noneho icyo gihe rero haba hari icyo bita continuity nta nuvuga ngo hari connection nziza cyane icyo gihe ibibonetse kuko ukomye ku rusinga bigeze mu ijuru imana yisubirishije ijambo ryayo nayo ikubwiye ikintu icyo gihe rero nuvuga ngo hari connection hagati yawe n'imana ubwo rero mu buryo bumeze gutyo biba byerekana yuko mu by'ukuri wafatishije ahangaha rero ubikoze gutya biba byerekana yuko mu by'ukuri washakashatse imana kuko washatse imana ubwira mu buryo bw'amasengesho nayo ikoresha ijambo ryayo ikubwira ibyayo noneho iyo umaze kubimenya niho mu by'ukuri umenya icyo umwami ashima kumenya icyo umwami ashima biva mu gushakashaka imana noneho wamara kumenya ibyo umwami ashima nyine ukabishyira no mu bikorwa birumvikana imana yacu rero ni imana ishaka ko tuyishakashaka ntabwo uzabona imana udasenga kandi ntabwo imana izagusubiza mu gihe udashaka nawe kuyivugisha kandi imana igusubiza imana ikuvugisha uzamenya ubushake bwayo numenye ubushake bwayo uzakora ibyo gusaba mu yandi magambo rero mushakashake uko mwamenya ibyo umwami ashima ni process ni ukuvuga ngo muri ubwo busabane hagati yawe n'imana mu gusenga nayo ikagukoresha ijambo ryayo harimo amahirwe menshi cyane yo kumenya icyo imana ishaka noneho wamara kumenya icyo imana ishaka ukagishyira mu bikorwa ntabwo rero tuzamenya imana itatuvugishije kandi imana ntabwo izatuvugisha turashaka natwe kuyivugisha niyo mpamvu dukwiye gushaka ibihe byo gusenga bihagije gushakashaka imana biruta gushakashaka imana ni ukuvuga ngo ni ugufata ibihe byo gusenga uyu munsi ugasenga ejo ugasenga ndetse byashoboka mu munsi umwe ugasenga inshuro nyinshi ndetse byashoboka ugafata umwanya wo gusenga
ukiriza kugira ngo ubone umwanya uhagije wo kuvugana n'Imana. Mushakashake kugira ngo mumenye Imana ibyo ishaka, ibyo ishima. Mushakashake uko mwamenya ibyo umwami ashima. Imana uyu munsi iri gushaka yuko tumenya ibyo ishima. Ibyo ishima ni ibiki? Icyamenye ni ukuyubaha. Kuyubaha, kumvira Uwiteka, niko kintu cya mbere Imana irushakaho. Kandi intambwe ya mbere yo kubaha Uwiteka ni ukwemera Yesu ko yinjira mu bugingo bwawe. Ntabwo ushobora kubaha Uwiteka udafite Yesu. Ntibyakunda, kuko Yesu niryo zina twahawe dushobora gukirizwamo. Ubwo rero iyo umaze kubona Yesu, umaze kugirana isano n'Imana, haba hasigaye ubusabane hagati yawe n'Imana. Ubwo busabane nk'uko tumaze kubona, ubwo busabane buboneka mu gihe dusenga, Imana igasubiza icyo gihe haba ari connection hagati yacu n'ijuru. Kandi icyo gihe hari connection hagati yacu n'ijuru, biragoye ko Satani abone ukuntu yinjira hagati yacu n'Imana. Satani tumubuza amahwemo, tumubuza chance, tumwima amahirwe iyo dukomunikana n'Imana mu byo gusenga na igakomunikana natwe mu byo bw'ijambo. Hagati aho Satani ntabwo abona uko yinjiramo. Uwo Satani tumwime amahirwe yo kwinjira hagati yacu n'Imana. Tukora amasengesho menshi, hanyuma nayo tuvugishe, kandi tuvugisha hari byinshi bizanakemuka. Imana izakubwira nyine iby'ishima, niba ugomba kwihana wihane, niba ugomba kumvira Imana kurushaho wumvira Imana kurushaho, niba ugomba gukora umurimo w'Imana ukora umurimo w'Imana kurushaho. Mbese iyo Imana yatuganirije itubwira nyine ibiri ku mutima wayo, ari nabyo nyine biri kuvuga hano ngo iby'umwami ashima. Imana dufashe uyu munsi dushakashake, dutangire gushakashaka kugira ngo tumenye iby'umwami ashima. Mushakashake uko mwamenya ibyo umwami ashima. Mutangire nonaha. Mushakashake uko mwamenya. Tangira ushakashake uko wamenya ibyo umwami agushakaho, ibyo umwami ashima ko wakora muri iki gihe. Tangira ushakashake uko wamenya ibyo umwami agushakaho, ibyo umwami ashima ko wabamo muri iki gihe, ibyo wakora muri iki gihe. Tangira ushakashake injira mu masengesho, hanyuma Imana izagufasha. Izagufasha guha imbaraga zo kunesha ibyaha. Imana izagufasha ndetse bamwe bihane, abandi bakora umurimo w'Imana. Ibyo Imana ishima ni byinshi, ibyo Imana igukeneyeho ni byinshi. Hari ugutunganira Imana, hari gukora umurimo w'Imana, ibyo byose hamwe no kwihana, hamwe no kugira ibihe byo gusenga no kuba mu Mana. Ibyo byose ibyo umwami ashima uzabibona mu masengesho, kandi aho ngaho niho haboneka n'ibanga no kubindi bibazo byose by'ubuzima bwawe n'ubugingo bwawe. Mu masengesho yacu no mu kuvugishwa n'Imana niho tuzamenya ibyo Imana ishaka kuri twebwe. Tugiye gusenga Imana. Mwami Yesu, wakoze kubwira ijambo ryawe, udushoboze gushakashaka uko twamenya ibyo ushima. Birahari kandi ni byinshi kuri mwene Data, birahari byinshi nanjye, birahari byinshi. Udushoboze gushakashaka uko twabimenya, kandi nitubimenya udushoboze kwishyira mu bikorwa mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha. Nasir